Mama rero, ni kuri kw'Imana, ndanezerewe kongera kugaruka aha ngaha mu rugo. Urabizi naragiye ndahera, ariko ejo bundi wagize neza kunyohereza murumuna wanjye yageze i Kigali. Olivier, bana banjye se ko Kigali neza neza ibanje, uzi ko wagira ngo Kigali yambereye mukeba? Abana banjye mwese muragenda mu kabiyo, ariko nyabo ntaravuga ibyo, ntimushonje? Olivier, genda ubanze uzane Mama. Genda ubanze uzane agashera kari hariya, ugende usuka mu dukombe, twa dukombe twanyu tw'uruzungu tumwe mwampaye ndadufite, ugende ushyiramo no mu kajerekani. Nta muntu ngo ukinywesha ngo muheha mwabana mwe. Kigali nta by'imihehe. Kate, hoya, ngo ntawe usangira n'undi ku gikombe, ntabwo gicuma uzane buri wese uzane n'ikijumba munyweshe abana banjye. Nta mbaraga ngo njye gushaka ibishyimbo, nabuze nunyasiriza rwa rukwi. Ubu usanga ndi mu ihene, mu nkoko. Ugira ngo uru rugo se mwavuye i Kigali bana mwaje mukanyicara iruhande? Si uyu mwana w'umukobwa ko ntamumenye ninde? Uyu mukobwa rero nibyo nari ngiye kukubwira, mama. Rero imyaka yose yariciyeho ntagera ahangaha. Nageze i Kigali ngira amahirwe mbona akazi ahantu mu bazungu. Maze kubona akazi aho ku muzungu, urabizi nyine udufaranga ubonye uri umusore turagushuka, tuba tunyongoje gushaka umugore. Maze gushaka umugore, nshaka umugore, ariko uyu mukobwa niwe twabanje gukundana, uyu nguyu. Uyu se si we mugore wawe? Hoya, ntabwo ari umugore wanjye. Cyo kuvuga ntabwo ujya wura mu cyaro. Oya, nta kindi tujya tunywa nyabusa, nta kindi tunywa Nari mbikumbuye ko. Nuko. Hanyuma udufaranga maze kutubona, nibwo nashatse uwo mugore bamwita Keriya. Ariko uwo mugore nashatse Kijumba sha. ibisasu. N'utuneke. Umusore ikunda chérie. Mwihangane munyweshe ako gashera abana banjye, dore muruguyemo nta mbaraga, burabizi maze gusaza, umugongo, umutwe. Nuko uwo mugore wawe? Uwo mugore rero ambera ikigeragezo, ambera shitani y'umugore. Wo harya ngo ni riri ni mimi n'ibiki harya ryitwaga nde? Bamwita Keriya. Uyu rero ni umukobwa twakundanye kera, bamwita Miri. Nyabo mwana wa ubu magadari n'ukundeba mbona ibisiga biguruka nkamenya igihaka muri byo. Uriya mugore wawe nkimwumva narabimenye, menya ko azakwanika akakwanura. Mbese nawe wabyumvisheho? Barabimbwiye, mva barabimbwiye. Izina ni izina kabisa, yaje kuba amagorwa wa nyawe. Uyu mwana ngo ni mwene nderata, nyibwirira cyo oya kireke, ngaho nimurye bana banjye. Mwari umwana w'umukobwa, akira mwana, akira umukobwa mwiza, akira akaneke mwana wanjye, akira. Bari nimurye, nimurye. Amazi ni mweru ubushera njye nibwo nari. Uyu ni mwene nde mama? Mwana Teresiforo. Ah, aba ba hano hakurya y'agacyamo. Aho ngaho. Bariya bagira abakobwa, umva Yehi! Mwana n'uyu mukobwa nari nkeneye. Gerageza birantungura. N'uyu nari nkeneye. Yashatse ikirara, reba uyu mukobwa ukuntu ari mwiza. Ubundi kuki yagiye gushaka undi muntu? Ubundi tutazi? bariya abantu na kera kose twari dusanzwe dushyingirana, ubundi kubera icyo utari wabi uba, ariko ikintu kibyica Nta nama ndakizi. y'ababyeyi yaherukaga. Ikintu kibyica ndakizi, uragiye ukubita nyine n'ibiguruka byose ujyanye na kera umuranga yari ariho. Kuki utaciye bugufi ngo tubwire abaranga bakurangire? Uyu mwana wo kwa Teresiforo hari icyo abaye koko? Ngaho mbwira ko mugendera. Nuko rero ubwo ngubwo mba nshatse uwo mugore, tumaze ubu ngubu rega nuko ntanabikubwiye, dufitanye umwana umwe rega. Ibyo navugaga, umwana we umumotari ariko ku gipangu akomanga ashaka umwana we, urabyara se wowe? Ya mwana n'uwanjye, ariko nawe ntukabigira Umwana amagambo. mudasa. Olivier rero, umwana wanjye ubu ngubu ni nayo mpamvu buriya atambwiye, arabizi neza ko uwo mwana atari uwacu. Ubundi twebwe turisa, urabizi, uriya mwana nanjye nabonye badasa, ntabwo umwana ari uwe. Ah, najyane na nyina, mwihorere, bazagende bazohoye. Oya, Ahubwo mama, nagira ngo nkuregere ntuza murumuna wanjye. Ndega iki? Ibyawe Uyu wawe. Olivier, dore muhamagare ejo bundi, uribuka Wamaze urwawe, ngewe nkawe. Ceceka se mbanze mvuge, ntukajya umvugiramo. Muhamagare ejo bundi, arabizi, mubwira ngo dusangire iminsi mikuru. Abizi ko namuhamagaye, yambwiye ko mwari muri kumwe muhamagara, nuko abageze i Kigali. Ndetse yavuye hano mu cyaro yambara gutya, mama? Ariko nabibonye buretse kumamatuza, buretse kumamaza, oya, nabibonye kare namutumaga ubushera. Ese ibi ni ibiki ubundi yambaye? Ibi ndebera ni ibiki? Aka kanya nkukoze iki? Reba ibintu birereta bimeze nk'urubaka. Ibi ni ibiki se yambaye? Ibipantaro nabonye agenda nk'uwabineyemo. Dore igihe namutumaga kuzana agashera naroye ibintu bimeze. Mama, kuba tureze njye nakuze nkawe. Mfite agahinda, mfite Njye se agahinda. Ese mama, nakuze. ukeka ko njye nagumye nkambara nk'umuntu uba mu cyaro? Ariko ubundi ibi ni ibitambaro yiteze, ibi ni ibiki? Ibirego ubona. Nakuremo urebe ibintu Oya, nakuremo. ndekura. Ndekura. Nakuremo urebe ibintu yashyize mu mutwe. Nakuremo ngarebe ibintu yashyize mu ntuza mu mutwe. Uyu nguyu Ibi ni ntabwo ibiki? abizi, niyo mpamvu ari kubitesha agaciro. Oya. Ujye umenya Umva. abana ubyaye. Umva mwana wanjye, umva Olivier. Umenye Mwana n'uko wanjye. batandukanye. Oya Olivier, itonde, itonde, itonde. N'ubundi barabivuze ngo izaba imbwa uyibona nyina ikiyibwegetse. Baza amagorwa, ntiyigeze anca mu ijambo n'umunsi n'uyu n'umwe. Reba hano. Yagira Reba izi rinete, reka nambare ibintu. Wabibonye bya bindi nakubwiraga, mama? Urabibona? Iby'uyu nguyu tube tubyihoreye, twiganire ku by'uyu Oya, nguyu. oya, reka nkubwire, reka Reba uyu mwenda uri kuvuga uri gutesha agaciro. Mbabarira mwana wanjye Olivier. Mama, uzi ukuntu ibi bihenda? Arampindura. Ngo yahinduye n'izina. Ngo iki, ngo yitwa nde Ubu se? ntabwo nkitwa Olivier, mama, nitwa Oliviston. Inde? Oliviston. Nageze i Kigali nahinduye izina, nitwa Oliviston. Umva. Ubu se urabona nambaye nabi? Uzi ibi ngibi kugira ngo mbikore ukuntu bingora? Ubu nzajye guhanuza se Ubu se tuvuga ko ibi ngibi koko ari imyanda? Mwana mago. Mama, uzi ukuntu Mbega umwenda uhenze? umwana we, harya ngo ukuntu ameze, agira umugore mubi, urushako rubagire muri ese iki ni igikino? Mama, uzi ko iyi ipantaro ihagaze nk'imirimo 3? Nakwemere ko nzagushakira umukozi mu cyimbo cyanjye. Jewe mfite ibintu Umva. byanjye ngomba gushyira hanze. Ibi nibyo nikorera. Mukuru wawe Ibi nibyo Magorwa, nikorera, uyu ntabwo abizi. Mukuru wawe Magorwa anyambika igitenge cyiza, yanyicaje heza, inzu ureba ukuntu yayigenjeje. Mama, Urumva? Itonde, itonde. Ubuze impano ngufitiye. Wowe uko kuntu umeze, ahubwo ndababaye. Mama, wincira urubanza. Wincira urubanza kandi Ubundi mama, nijye ubundi mungu wazigeza ku Ubundi uri umukobwa. Ninjye uzacungura, mama. Ibi ngibi uri kubona ukita ko ari bibi. Ibi ni Njye nzakugurira ifamu. Oya mama, nibe nanjye wenda nubwo nashatse urushako ntirungendekere Mama, neza, nzakubahisha. ariko byibuze mba nazanye n'uwo mukazana ukamubona. Umwana w'umukobwa, nakwishimiye mwana wanjye, uzambabarire umare agahinda, umumurereze umuhungu nawe uyu nguyu. Ubu nyuma y'amakosa yakoze yose birangiye ari ngewe bigarukiye. Umva, reka nkubwire Magorwa mwana wanjye. Mama, rwose mubyeyi. Ntiwongere kugisubizayo, afate inzira ajya kuragira ziriya nka mu gacyamo n'ubundi neza. Oya, mama, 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 uramama tuzi, umama Ntabwo tuzi. nyemerera kuba ndi mu rugo. Eh. Naguciga nigira i Kigali. Imyaka ufite se ni utujumba nk'utu, ni agatoki Reka maze nk'aka. kuba umugabo, ndetse nzaguma hano ngewe. Nka Magorwa se, Magorwa arimo aranyereka Wa, ngewe umukaza. Ngomba kujya kwita ku bintu byanjye birimo muratesha agaciro. Ahubwo ubu ngubu ntabwo muzi agaciro kabyo. Ahubwo mama, njyewe no mu byanzanye ahangaha nagira ngo tugire inama. Ese iyo shitani y'umugore, ngo niba ari n'umugore, niba ari iki, niba ari n'indaya, tubigenze gute kugira ngo nibanire n'uyu mukobwa wanyuze umutima wanjye? Inama ni ibintu byumvikana. Sinumva se ngo iryo bara ry'umugore mwari mwarasezeranye, mwana wanjye, ni ukugenda ukaka divorce, nta kindi. Ubundi ukaza umwana w'umukobwa, tugashaka abaranga, mbese imigenzo yose y'ubukwe bwa kinyarwanda igakorwa. Ndamushaka umwana wawe, nagushimye, kandi uzambere umukobwa mwiza. Ntabwo nkwita umukazanura, umwana wanjye w'umukobwa, sibyo? Ariko genda usabe divorce kandi ubyihutishe. Yego mama. Kandi uramenya ntuzahemukire uyu mwana w'umukobwa, uriya muryango na kera kose twamwe dushyingirana. Gira ijambo ubwira ntuza nyokobukwe wawe. Uyu niwe nyokobukwe wawe, sibyo? Ganira na nyokobukwe, yumve n'irya jwi ryawe ryiza ariko. Mbere na mbere mbanje kubasuhuza kandi nanabishimiye cyane. Kandi nishimiye urugwiro mwanyakiranye, nanjye biranshimishije. Yego. Yego mwana wanjye, urakoze. Ubonye umukobwa w'umuco. Yego Olivier mwana wanjye, ngo nkureke uvuge. Nyabusa se izaba imbwa kwibona nyine kibwegetse, ubu nkureke uvuge iki kindi? Ni kimwe uzahunda, mama. Oya, uzaza uragira inka. Magorwa, urananiwe, iyi si ntiyakubereye shyashya, disi Magorwa. Rugo.